Imana iravuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine. Haleluya. Ati reka tumuremere ubufasha kandi ugize gute? Umukwiriye. Imana ishimwe yuko yabonye yuko atari byiza ko umuntu yaba wenyine. Kandi abantu bose bigize ba Pawulo n'abana yibabwiye nimurekere aho ngaho. Ubungubu kugeza ubu imibare ku rwego Amen. Oh, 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 oh
Yes, sir.
Uwiteka aranyumva, Uwiteka arantabara.
cyarangiriye akira shebe muyongera amashimi ku ndi icyubahiro cyayo haleluya amen undi urugo rwiza ni mu bintu bituma dukorera imana neza na bibiliya ni kuvuga ngo niba udashobora kwigisha urugo rwawe ntushobora kuza kwigisha itorero ry'imana niba ntashobora kuririmba mu rugo ngo bafashwe ntabwo naza kuririmba mu rusengero ngo mufashwe haleluya kandi namwe murabireba uko ungana n'uko nsa n'uko meze birashushanya urugo rwiza mu izina rya nde amen amen yitwa Mukamana Christine dufitanye abana babiri b'abakobwa kandi dukomeje urugendo rwo kubyara no kujya mu ijuru yebo amen reka nawe abasuze yesu ashimwe haleluya haleluya nanjye ndabasuhuje mu izina rya yesu amen nkuko yababwiye nitwa Mukamana Christina dukomeje urugendo rwo mu ijuru ntabwo tuzayoba Amen. Hano hari abantu benshi natumije. Hari abantu bavuye Cyangugu, hari abavuye Kigali impande zose. Ntabwo nabarondora mwese kubabona kwanyu biranshimishije kandi biranejeje kandi binejeje n'Imana mu izina rya nde. Izo zose n'amateleviziyo atandukanye. Aba kuri TV 7, TV 10, Sango Star, Flash TV, Televiziyo Rwanda, bose bahari, Zaburi Nshya, umubavu.com, nabo ku gihe baje, bantu bose, mukomere Imana amashyi tubakire bose, mu izina rya Yesu. Amen. Ishimwe. Nubwo ntemerewe kwakira abayobozi ariko, ku rw'uyu mwanya mbonye ndabashimiye biranejeje. Iyo mbona abashumba banjye bantuje gusenga no kubaha Imana banshyigikiye bari kujya bambwira bati mwana wacu ukomera nabyo biranejeje mukomere Imana amashyi ku bw'abashumba banjye haleluya Imana iravuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine haleluya ati reka tumuremere ubufasha kandi ugize gute umukwiriye Imana ishimwe yuko yabonye yuko atari byiza ko umuntu yaba wenyine kandi abantu bose bigize ba Pawulo n'abana yibabwiye nimurekere aho ngaho ubu ngubu kugeza ubu